harimo uwitwa Kobwa Marie Rose, uyu nguyu nawe akaba aba mu gihugu cy'Ubufaransa ni habundabunda, ni naho yirirwa abibinzangano amacakubiri ndetse yangisha ubuyobozi abaturage. Ndetse n'uwitwa Noble Marara nawe bakorana ikiganiro mu kuri umuzindaro rutwitse wa YouTube witwa Nyumva Nkumve, aba nabo bahise buririra mu ba big energy bashaka guprofita views zabo, baraza bashaka kugaragaza ngo bavugana n'umuntu bitanyarwaya inoza cyangwa se yago. Ariko yago ngewe mvugana nawe umunsi wa none yambwiye ati abo baswera banyina ugende ubabwire bataza kumprofita, ni nka kuri ukuntu nawe nyamuhombeza ashatse guprofita. Karabo ndagira ngo wenda ugenere ubutumwa witwa Kobwa Marie Rose n'uwo Noble Marara bashatse ngo profitera muri ako kavuyo, baravuga ngo aba big energy ni turamuka tubabeshya ko tuvugana na yago ngo nibwo rutoya tubaprofita tukabona views, maze noneho tukabona ukuntu duhembera inzangano ndetse n'amacakubiri muri ako kavuyo. Icyo nabwira uwo Marara, Marara narike kuyobya abantu, narike kuyobya abantu, yivuga ngo yavuganye na yago. Yago ni umwana w'igihugu, ni umwana wavuze ko akunda perezida w'igihugu, ari nawe yigira hari we rero rumodo we, ni umwana ukundi nkotanya gakunda na FPL, nyine ni umwana uri mu murongo w'igihugu. So rero ibyo kuzuvuga ngo mwaravuganye ngo byagenze gute na gute, rwose ni nk'ibyo nange uri ya nyamuhombezi yakoraga yuririra ku izina ryanjye ashaka kugira ngo avuge ibintu nyine abantu bamutega amatwi. Rero benshi ntago mumenye ibyo ari byo. Rero ndagira noneho mene n'umurongo mene n'umuceri wabano bantu benshi bita cyangwa se bano bantu tuzi ibigarasha ku izina ry'ibigarasha. Ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV, uyu ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesus wa mipanga icyogere mu nkuba umwami w'abagore. Nkuko maze kumenya rero mba ndi kumwe na Karabo Kadiye, komera cyane bwana Karabo. Uraho neza Karabo, uyu munsi ni umunsi wo kuwa kabiri, isaha ni saa 11 n'ibindi bintu. Amakuru amaze kutugeraho magingo aya ngaya dukesha umuvugizi wa RIB aravuga ko rwose umuntu wese uzi wakoze ikiganiro ku mugabo bita Nyarwaya Inosa cyangwa se Yago, ndetse n'undi muntu uwo ari we wese wa playinze kuri YouTube channel ye, magambo arimo ahembera urwango amacakubiri n'ibindi, agomba guhita siba ibiganiro byose yagiye akora kuri YouTube. Noneho uyu munsi wa none nkuzanye nk'umwe mu basasenguzi basanzwe n'ubundi bakora ibiganiro byinshi cyane ku mbuga nkoranyambaga za YouTube, ndagira ngo noneho wowe umbwire uko wakiriye icyo cyemezo cy'umuvugizi wa RIB. Mbo ni icyemezo ngewe ku giti cyanjye nafashe neza, nacyakiriye neza kubera ko buriya leta ibereyeho kutureberera. Ndagira ngo mbwire n'abandi bantu bitaga ba big energy, mugerageze mu nyumve nanjye kuko nari umwe muri mwe. Ariko noneho nasanze uburyo yagoye bivuze abenshi barabyumvise nabi. Hari abantu babifashe nkaho ashatse kugaragaza abantu wenda runaka. Yago rero ntago uburyo we yabivugaga ari ibintu ashaka kugaragaza wenda ko we ari ubwoko runaka n'abamukunze ari ubwoko runaka, oya ntago aricyo kintu yagwa ashaka kuvuga. Yashaka kugaragaza wenda ku abantu nyine abantu bakora cyane tu. Rero ariko hari abandi bantu bagiye babifata nabi bo intera hamwe n'ibigarasha, harimo uwo Nyamuhombezi ku munsi w'ejo watatuye ukanamubwira utakugendere kure, agenze gake mu byo avuga areke gukomeza kukubeshyera ibintu utigeze uvuga ndetse utigeze unamutuma kugukorera ubuvugizi. Harimo uwitwa Kobwa Marie Rose, uyu nguyu nawe akaba aba mu gihugu cy'Ubufaransa ni habundabunda, ni naho yirirwa abibinzangano amacakubiri ndetse yangisha ubuyobozi abaturage. Ndetse n'uwitwa Noble Marara nawe bakorana ikiganiro mu kuri umuzindaro rutwitse wa YouTube witwa Nyumva Nkumve, aba nabo bahise buririra mu ba big energy bashaka guprofita views zabo, baraza bashaka kugaragaza ngo bavugana n'umuntu bitanyarwaya inoza cyangwa se yago. Ariko yago ngewe mvugana nawe umunsi wa none yambwiye ati abo baswera banyina ugende ubabwire bataza kumprofita, ni nka kuri ukuntu nawe nyamuhombeza ashatse guprofita. Ni nayo mpamvu navuze ndire ko umunsi ngo utereke kuri kabyindi nabo ugire ubutumwa nyine ngo yaba yavuze nimba ko kantu iryo jambo uvuze haruguru yago yarivuze yarakaye ubwo cyane ko muzi ko atabiba. Ariko uzi kugira ngo umuntu ashake guprofita, urukumva yinjire abibinzangana amacakubiri ndetse no gutandukanya abanyarwanda. Ni ikibazo ngira ngo wenda nkunganire nanjye nkukorere mu ngata. Abantu benshi cyane cyane bari hanze y'igihugu biremya dutsiko bavuga ko batavuga rumwe n'ubuyobozi, kenshi na kenshi usanga
mu gufata igihugu bavuga bashaka kugifatira kuri YouTube bashaka kugifatira muri comment bashaka kugifatira mu bitutsi rero ndagira ngo mbwire nabantu muri nyuma yabari abantu ntago kuri ariko politiki ikorwa ntago ariko politiki ikorwa bariya nabantu bikoresheje imbuga nkoranyambaga mu buryo bubinyandagazi ariko nanone bishakira na twadufaranga tuva kuri YouTube kuko benshi namenye amakuru ko nta nakazi bagira baba bikorera muri ibyo by'imbuga nkoranyambaga dore bajye banashimira uriya muntu washinze YouTube kuko arabafashije babayeho ariko rero uburyo babayeho mu buryo bubi ntago rero bantu mukunda gutega amatwi bari abantu bakunda kuvuga ko batavuga rumwe n'u Rwanda bari nabishakira ndamo nabantu baramutse icyo gihugu bavuga banahaye umwe ngayobora karere ntago yakabasha ntanwa muri bari bose ntago wabasha kuyobora karere kuko nta munyamagambo wabasha kuyobora igihugu nta muntu ugira ubusutwa ubuntu bw'ubujajwa utuntu turaho two guteranya abantu washobora kuyobora igihugu rero muve ku giti mugaruke ku isoko bantu bacu abo bantu bajyanye rwose mugaruke none karabo ndagira ngo wenda ugenere ubutumwa witwa Koga Marirose n'uwo Nobo Marara bashatse go profitera muri ako kavuyo baravuga ngo Big Energy nituramuka tubabeshya ko tuvugana na Yago ngo nibwo rutoya tuba profita tukabona views maze noneho tukabona ukuntu duhembera inzangano ndetse n'amacakubiri muri ako kavuyo icyo nabwira uwo Marara Marara narike kuyobya abantu narike kuyobya abantu yivuga ngo yavuganye na Yago Yago n'umwana w'igihugu n'umwana wavuze ko akunda perezida w'igihugu ari nawe yigira hari we rero rumodo we n'umwana ukundi nkotanya gakunda na FPL nyine n'umwana uri mu murongo w'igihugu so rero ibyo kuzuvuga ngo mwaravuganye ngo byagenze gute na gute rwose ni nk'ibyo nange uri ya nyamuhombezi yakoraga yuririra ku izina ryanjye ashaka kugira ngo avuge ibintu nyine abantu bamutega amatwi rero benshi ntago mumenye ibyari byo rero ndagira noneho mene n'umurongo mene umuceri wabano bantu benshi bita cyangwa se bano bantu tuzi ibigarasha ku izina ry'ibigarasha ngiye kumena umuceri wabo bano bantu mwebwe bantu muri nyuma y'abantu bantu ngiye kwabwira amabanga bakoresha bano bantu baba baragiye hanze bakagenda babeshya ko banahunze gusa hari nabagiye nyine bagiye bahunze amahano bakoze banga koreti bakurikira noneho bageze muri biriya bihugu inkiko gacaca abandi barasize bisha abatutsi noneho bageze muri biriya bihugu batangiye ikintu bita ibyo twakwita nk'ama NGO ama ONG ariko ayo ma ONG bayatangira bagaragaza yuko mu bihugu bavuye mu bahohoterwa nk'uko wenda umuntu yavuga ati ngiye gushinga ONG ukora ubuvugizi afite ubumuga noneho rero baba bafite aba sponsorship cyangwa se abantu baba supportinga baba zungu none abo bazungu nabo bo kubera ko urumva ni babazungu baba badashaka ka Afurika abantu bahora bameze neza ni babazungu bifuza ka Afurika yahora mu birenge byabo bo bagahita baba supportinga none umwe bakabwira bati rero mushake aba bafatanya bikorwa aba member none abo bantu nabo bakaza kwera dufaranga babahawe na babazungu bakaza gusansibiriza abana bo muri Afurika babashukashukisha ibihumbi 20 10 bakakubwira ngo nimba wowe uri umuhanzi runaka reka tukubita amadolari 100 uvuge nabi FPL uvuge nabi perezida Kagame uvuge nabi mwebwe mukaba mutazi bibiri inyuma kandi amadolari abazungu baba babahaye baba bayafite bayaryamyeho bakenyereho nini bisambo ugira ngo se n'umuntu bashuka wenda abantu muhana miliyoni 30 wapi ni babantu baraho batanaguha n'ikintu wenda uvuge ngo uteye n'imbere kandi nta no gutera imbere mu mafoto ariko karabo kuvuga so gutaruka urumuhanzi hari umuhanzi waririmbaga neza cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda akibayo bamwita Sergeant Robert Sergeant Robert yaririmbye indirimbo nyinshi cyane hano mu gihugu za gisirikare kandi abantu barazikunze ndetse n'umwe mu bantu bagiye baririmbira umusaza mu gihe cy'amatora ya mandishize yego nagiye gutungurwa no kubona Sergeant Robert aririmba indirimbo y'umupfu bita Nahimana ese aracyita padiri kandi yarapfuye ndi kukubwira ese wa undi yarapfuye padiri cyaki ni ngoni cyane Nahimana Thomas ndamubona najyaga mubona kera ubusinyi mubona aci imyaka 3 ndi kukubwira natunguwe no kubona Sergeant Robert aririmba indirimbo ngo y'umupfu padiri Nahimana Thomas kuri wowe rero ku giti cyawe ndagira ngo umbwire wowe ukimara nawe kumva indirimbo Sergeant Robert yaririmbye
wabyakiriye ute nk'umuhanze mugenze we? Sergeant Robert yarambabaje kuko Sergeant ndi umwe mu bantu bakundaga ibihangano bye na zina ndimbo yagendaga aririmba za gisirikare, ndi n'umuntu wakundaga kuzicuranga cyane, ariko bo ngewe byarantunguye, nta nubwo menye ko yavuye mu murongo w'igihugu nta ni amezi atatarashira, kuko ngewe nabaga ndi no mu rugo nicurangira zira ndirimbo ze, ntazi yo biva niyo bijya, sinzi ko nagize gutya ndimo ndascrollinga mba nguye ku kiririmbo kivuga ngo ku muntu ngo witwa ngo Nahimana, ndayumviriza avuga se ni Sergeant cyangwa n'undi muntu, mpita ntangira kugenda nshakisha amakuru ye, nsanga ngo yera nawe ngo yaragiye agenda abeshya ngarahunze n'iki n'iki, ubu ngubu ntago kibarizwa mu murongo w'igihugu. Rero biriya bintu abahanzi mu byirinde cyane, hari igihe bacunga umaje kugira fame nini, noneho bari abantu bibigarasha bakaza bakaba bakurira ku izina ryawe bakagukoresha amafuti, leta kuko nayo ari ijisho ifite ijisho rireba kure igahita ikubona nk'umuhanzi igatangira kugucyaha utakumva, ni wa handi umuhanzi ahita atorongera akagenda abeshya ngo bamugire nawe, kandi ngo bashaka ngo kumwica, ujya wumva babeshya ibintu byumva. Kandi leta yo iraguhamagara ikubwira ngo oya, wowe bano bantu muvugana ni abantu bakoze ibi n'ibi, dore bakakwereka, none turagushaka ko ugaruka mu murongo muzima, nubyanga inzego zacu z'ubugenzacyaha zizagukurikirana, nibyo banababwira. Abandi nabo bakagera bavuga ngo bagiye kubica, none ndagira ngo urebe muri kamera neza, ugenere ubutumwa Sergeant Robert nk'umuhanzi mugenzi wawe. Ngereka mbwira aba bantu nta nubwo ari we wenyine, hari n'undi muntu ngiye kuvuga, twayigeze kuvugana mu mwaka ushize, namuhisha ko ibyo bintu mbizi, ariko ngiye kakanya nibwo ngiye kubimubwira. Ndashaka kugenera ubutumwa umuntu witwa Sergeant Robert. Sergeant Robert, igihugu kiragukunda, uyu munsi wisubiye ukagaruka, igihugu ntago cyabura kukwakira, no muri bibiri bajya bavuga umwana w'ikirara wari waragiye ariko agarutse ku babyeyi baramwakira. Nge ndifuza ko wagaruka ukareka bari abantu bagushuka, kuko imbaraga power bafite ntago barusha power w'igihugu rwose. Shyira baro hasi ugaruka, kandi wabizi neza ko basize bahekuye igihugu. Undi muntu nakwibwirira yari inshuti yanjye magara, yaranamfashije kuva mu bwana, niwe muntu wanyambitse imyenda myiza kugeza aho agendeye avuye mu murongo w'igihugu, Jean Paul Samputu. Jean Paul Samputu banza wumve ibintu karabakubwira rwose. Samputu ndagukunda, urabizi ko wagiye ukora ibihangano byiza, ariko umurongo wagiyemo siwo. Garuka uze dufatanye, wongere ubwo bushobozi Imana yaguhaye, amafaranga ufite uyafashishe abana b'abanyarwanda nk'uko wadufashaga, twongere dukomeze twese dusunike dusonge mbere, ariko uve mu murongo wa bariya bantu barabashuka bariya bantu. Rwose Samputu ugiye ndakwinginze, nubona iki kiganiro ufate murongo unahinda kubwira abantu uti nahindute kubera karabo k'Imana. Yego, kuko urabizi ko wavuze tu karabo n'umwana wawe. Yego, none noneho tugera no ku musozo, ndagira ngo ubwana karabo, ndagira ngo uyu muntu bita Ingabire Vigitwari nawe ukomeje kuyobya abana b'abanyarwanda bajyana mu murongo mubi mubisha, ndagira ngo nawe umugenere ubutumwa bwe, kugira ngo wa mugani nawe naramuka nahindutse azamenye ko ari karabo wamuhinduye. Oya, Ingabire Vigitwari nta kintu namubwira, uzi impamvu? Uzi ko kera umwami iyo yavumaga umuntu yabaga muvumye kugira ngo umuvumo umuveho, byaturukaga kure. Uriya Ingabire perezida yaramuvumye, buriya perezida rya jambo yavuze aravuga ati uriya nabonye twaramufunguye ntiyumva ibyo twakoze, ati si wa wundi witwa Ingabire aturiya mu myihorere iherezo rye n'iribi, buriya ni umuvumo, buriya yaramuvumye, buriya nta nama wamugira, uriya yarenze ihaniro, uriya nta kintu wavuga, mujye munamwihora muce mwikomereze. Gusa icyo nabwira abantu bamuri inyuma bashatse bagaruka, ariko uriya Ngabire rwose uzihane, uriya muvumo uzagukurikira nutihana, buriya umukuru w'igihugu ni umubyeyi yakuvumye. Uyu nani umubyeyi akakuvuma ati ndakubyarutse, ati ndakuvumye uzagwe kugasi, nubwo perezida we yabishyize mu buryo bwo kugira ngo we nyine akabitwara gake, ariko buriya yaramo Vigitwari yababaje perezida kugira ngo Ngabire ukora amafuti perezida inzego zigukurikirane zigufunge, mu gihe cy'imbabazi za perezida bagufungure ugaruke, ntunamwiture neza akugiriye, ugaruke umuvuga nabi. Gera rega naragukurikiraga, ejo bundi urimo uravuga ngo ngo ibintu arimo aravuga ngo yiyamamaza ngo byose ngo ntago ari byo, ngo kuko ngo ntago arimo aragaragaza ngo ibyo azakora abigaragaza ate, kandi abaturage bamuri inyuma. We perezida Kagame ntago ari umuntu wiyamamaza ngo abwire abantu ngo nge nzakora, kuko n'ubundi hari ibyo yatangiye gukora, kandi ibyo yatangiye nyine nimo arabikora, nimba ari imihanda hari iyo yemereye abantu, hari niyo yamaze gukora, nyine azakomerezaho yaragejeje, yacumbukuriye aho yaragejeje. Ibyo rero wirirwa umubwira ngo nagende ngagira, ubundi wowe ko ari ibihugu byabuze abayobozi kandi bikeneye abantu nkawe, yagiye muri biriya bihugu byabuze abayobozi akaba ari ibyo ajya kuyobora.
hari ibihugu duturanye rwose byabuze kiyobora ibihugu birimo imyiryane mibi nimba kuko yiyumvamo pose ariko ntago numva uburyo yajya kuyobora ibyo bihugu nawe ngabiganishe mu muyoboro mwiza kuko yarenze haniro yego kandi nawe ngo n'ubundi yaramucanze yarenze haniro kuko ngiyewe rwose n'abantu babyumve umuntu utavuga rumwe na president Kagame sinjya mvuga sinjya ngimbizi nawe kuko n'umuntu wababaye ahura n'ibikomere bitandukanye yewe nagiye mucunga no muri speeches nyinshi agenda avuga ndaperereza kubera ko yahuye n'ibintu byinshi abenshi bagiye bagira toroma abantu bagiye bagira toroma kubera ibibazo kwicirwa imiryango n'iki ariko perezida ni wa muntu wirinze kugaragaza weakness ni wa muntu wakomeje guhagarara kirengagiza ibibazo byose sindamubona rira twebwe twese turaza tukavuga umuntu yavuga amateka yuko agiye kubona arariza abastari benshi bagiye barira ariko wire wabona rira rero tujye tunamushimira icyo ibyo bintu kuri akuntu hari intwari tumubi inyuma kutaba inyuma ya perezida Kagame n'umwaku ntago wakwitesha umuntu nkuriya w'umunyamugisha ngo uvuge ngo uzagira amahoro yego asante sana rero ngira ngo murabona ko ikirere cyakomeje kutugora cyane tukaba dufite byinshi cyane tugomba kuba twaganira na karabo k'Imana next time ariko tuzamugarura kubera ko murumva ko ni igitabo cy'amateka ngayo nguko rero iyi ni Kasuku Media TV ni wa muhungu w'abanyarwanda Jesus kuzo mpanga icyogere mu nkuba mukore subscribe cyangwa murorere